Sheila ni umukobwa ukiri mutoya, uyu mugabo afite uruganda rukora amasabune, arabyuka rero maze agafata amasabune akayapakinga, maze akagenda areba ahantu haba hari abakiriya be nyine, aha hantu baba batuye, maze bose akagenda abashyira amasabune, abagenda yabahereza ababwira ati ndabashimiye nyine ko mwabaye abakiriya bakadasohoka. Ikindi kandi ndifuza no kubatumira mu birori, ndifuza ko twazakora ibirori byo kugira ngo nyine twakire abakiriya bacu kandi tubishimire noneho rwose ku mugaragaro. Akomeza kugenda rero abaha amasabune, maze yasoza agahita asubira mu rugo iwabo. Abakigerayo rero umucuti we agahita amuhamagara ati ngwino udusange muri resto na mama wawe maze dusangire agakawa. Ahita rero abasangayo, maze agahita abwira mushuti we ati mama wanjye buri gihe iyo murebye nkibuka ukuntu yarushye, mba nifuza ko rwose umunsi umwe nzamusohokana maze nkamujyana ahantu ku nkombe z'inyanja akagenda akaruhuka akamara igihe cyose ashaka. Mba numva rwose namukorera ibyiza nuko hari nta bushobozi buhambaye mfite. Uyu mushuti ahita amubwira ati mama wawe ko umukunda byonyine birahagije. Ku rundi ruhande rero Gavin aba ari kumwe na papa we, aba ari kumuha raporo y'uko akazi kamaze iminsi kagenda. Papa we rero aba ari kumubaza ati amasezerano yose se wari waranyemereye ko ugiye gusinyana n'abashoramari yose warayasinye? Uyu musore ati yego. Naho papa we ati none se amasezerano y'aha hantu dushaka kugura kugira ngo duhindure inyubako ho urabyumva ute? Nkeneye rwose ko tuzahakorera indi mishinga, ureke biriya bintu bari kuhakorera bidafite umumaro. Gavin ati humura, isaha n'isaha wabona rwose bakuzaniye ibyangombwa yuko barangije kuhagura. Papa rero ahita amubwira ati ahubwo ndifuza ko wazajyayo maze rwose ukajya kubireba neza nyine uri kuri tele, ukambwira niba koko ibyo dushaka kuhakorera bizashoboka neza. Ikindi kandi ndifuza ko nyine wazajya no kunegosiya kugira ngo tube twahakorera vuba, niba nyine twahashimye tuzahite tuhishyura maze tube twatangira kuhakorera, dutangire kuhasenya. Ibi bintu dushaka kubigushyira mu ntoki maze ukaba ari nawe ukomeza kubikurikirana. Naho rwose bari abantu bandi tuba twabihaye mba mbona batinda, buri munsi ntubambwira ngo bishobora kuba byarangiye, nyamara ntabwo rwose baduha raporo ngo batubwire ko byarangiye. Gavin rero abwira papa we ati ariko nungutse igitekerezo, ubundi urabyumva ute ndamutse ngiye kuri tele maze nkabanza nkiga ikibuga neza, ariko nyine muri icyo gihe mpari ndifuza kuba nabafasha abantu nyine bo muri iriya karitsiye badafite ubushobozi, abantu bakeneye ubufasha, udukampani duto duto duhari ariko dukeneye ubufasha, naba ndufasha kuzamuka. Urabyumva ute? Papa ati ngiye nta mafaranga yo gukora ibyo mfite. Yego ni igitekerezo cyiza, uramutse uri kuri tele nyine wabasha gufata amakuru ndetse rwose ukanamenya neza n'ikintu twazahakorera. Gavin ati nyine nibyo navugaga, nta kibazo niba utampa amafaranga nzikora ku ikofi nta kibazo, amafaranga nzayakura mu mufuka wanjye maze rwose mbikore. Papa ati uzayakura mu mufuka wawe nta kibazo, ariko nanone nugenda nyine biriya bintu ntibicemo neza ngo hari ahantu tubashe kuhagura, ubwo rwose nzahita ngukura muri proje zanjye maze twikomereze nk'aho udahari. Gavin ati nta kibazo. Papa ahita amubwira ati genda rero ukore varize maze nyine uhita ugende nyine ujya kumenya amakuru y'ahari ahantu neza. Gavin rero ahita ajya kwitegura maze agahita ashaka nyine n'itike y'indege agahita ajya aho nyine yagombaga kujya. Naho rero ku rundi ruhande umunsi wakurikiye aba ari umunsi w'ikirori cya kampani ya Sheila, aba agomba kwizihiza imyaka 10 aba amaze akora. Aba yatumiye rero abakiriya be rwose b'imena kugira ngo nyine abashimire kandi bafatanye nyine no kwizihiza iki kirori. Sheila rero afata ijambo maze akababwira ati ndabashimiye ni ukuri ko mwabaye abakiriya bakadasohoka.
mu myaka 10 tumaze dukora aya masabune turabashimiye nyine ko mwahabaye. Iki gitekerezo rero cy'aya masabune nagikuye rwose mu gikoni ubwo nari ndi koza ibyombo byanjye, maze rwose ntekereza kuba nakora isabune nziza irenze ku yo nari mfite ako kanya. Nyamara nahise ntekereza uko nabigenza n'uko nabikora, maze ntangira kubishyira mu ngiro ubwo ngubwo. Ndashimira kandi mama wanjye ndetse n'inshuti yanjye bambaye hafi cyane, iyo ntabagira nabo ntabwo tuba tugeze hano. Bakomeza rero kuvuga nyine iby'ikirori, maze Sheila akajya kuzana keke, aba ari kugenda nyine asariva abantu amakeke, aba ayizanye rero ku isahane, maze wa mushuti we agahita amubwira ati Sheila, inyuma yawe hari guturuka umusore mwiza cyane, hari guturuka iboga riteye ubwoba. Sheila rero arahindukira, maze yareba agahita asanga ni Gavin, uyu musore baba basanzwe baziranye. Sheila ahita arekura isahane yari afite, maze iki gikeke kigahita kigwa ku rukweto rwa Gavin. Gavin ahita amubwira ati Sheila, ni wowe? Sheila ati yego. Ati umbabarire, ntabwo rwose nari nzi yuko undi inyuma. Gavin ati ntabwo nari nzi ko nzongera kukubona. Baba bari kurebana nyine mu buryo butangaje. Sheila ahita afata seriviyete maze agaca bugufi ngo ahanagure uru rukweto. Gavin nawe nyine ahita aca bugufi, bagakomeza kuvuga bameze nk'aho bicaranye. Gavin ati umeze neza? Uracyari aho? Ntabwo ni ukuri nari mperutse amakuru yawe, ntabwo rwose nari niteze ko nshobora kuzongera guhura nawe. Naho Sheila uba ubona afite stress nyinshi, nta jambo na rimwe aba ari kubwira uyu musore, aba ari kumureba gusa akamwenyura ariko nta kintu amusubiza. Hashira umwanya rero barebana mu maso, maze Sheila akabaza Gavin ati none se ubundi uri hano ukora iki? Gavin ati nashakaga umuyobozi w'iyi butike. Naho Sheila ati washakaga umuyobozi w'iyi butike? Ni njyewe. Gavin ati ni wowe ukora aya masabune ahumura neza cyane? Sheila ati cyane. Ati rega mu myaka 15 habaye ibintu byinshi kandi bitandukanye. Gavin ati yego rwose ndabyumva, imyaka 15 ni myinshi cyane, ariko se ko kuri ku mpapuro ku byangombwa by'iyi butike ntigeze mbonaho izina ryawe, ikireka niba warashatse hakaba hariho izina nyine ry'umugabo wawe. Sheila ati hoya, hariho izina rya mama wanjye. Gavin rero ahita ahindukira, maze akaba abonye mama wa Sheila, ahita amusuhuza ati namwe mukora hano? Mama wa Sheila ati yego, imyaka 5 yose ishize nakoranaga na Sheila. Gavin rero atangira kubabwira ati mukora ibintu bihumura neza, mukora ibintu byiza cyane rwose. Naho Sheila ati ariko ntabwo ugeze unsubiza, nakubajije ngo uri hano ukora iki? Gavin ati rero papa ashaka kugura aha hantu hose, ashaka kuzahagura. Ndahari rero kugira ngo mfashe nyine abantu bose bahakorera, kugira ngo amabizinesi yabo nyine azamuke ave mu mutuku, kugira ngo rwose namara kuhagura papa wanjye amabizinesi atagenda neza atazatuma izina rya papa ripfa, kubera ko nyine amabizinesi hano yose agomba kuzaba ameze neza. Niyo mpamvu rero ndi hano kugira ngo mbafashe, ni nayo mpamvu narinje hano. Nashakaga umuyobozi w'iyi butike, nta kindi nagira ngo mubwire nyine, nagira ngo mubwire ko nshaka kubafasha kubamamariza, kugira ngo nyine ibicuruzwa byanyu bigere kure, maze mubashe kugurisha byinshi kurenza ibyo mwagurishaga. Sheila ahita amubwira ati yego rwose ni igitekerezo cyiza, urakoze, ariko nta bufasha dukeneye, njyewe nyine nzabyifasha. Naho rero uyu musore ahita amubwira ati nyamara ntabwo ari ibintu byoroshye, kubera ko uramutse utabigezeho bizinesi yawe ukaguma mu mutuku, waba rwose urisika kuzabura iyi bizinesi yawe. Naho Sheila ati mbura bizinesi yanjye? Uyu musore ati cyane, ati iyo bitaba bimeze nabi ntabwo rwose nari kuba nabanje kuza kugira ngo mbanze kubafasha kuzamura amabizinesi yanyu. Gavin ahita abwira Sheila ati sigara ubitekerezaho neza ubuzamo igisubizo bidatinze. Ahita yigendera, maze Sheila akajya kureba nyine mama we na mushuti we.
ahita rero ababwira ibintu Gavin aba amaze kumubwira. Mama we rero ahita amubwira ati ariko njyewe ndumva atari igitekerezo kibi kuba umuntu yadufasha kugira ngo tubashe kugurisha byinshi, kandi nanone n'ibyerekeranye na serivisi duha abakiriya nazo nyine tuzitunganye kurushaho. Ndumva njyewe nta gihombo kirimo, ahubwo twebwe turi mu nyungu gusa. Naho rero mushuti we ahita amubwira ati ibyo ari byo byose uriya musore ntabwo yari azi ko ari wowe ari busangemo, yari azi ko ari undi muntu utari wowe. Kuba rero yari afite kiriya gitekerezo birumvikana ko rwose atari igitekerezo kibi. Sheila rero ahita ababwira ati yego rwose nibyo, birumvikana ko kongera ibyo tugurisha byaba ari ingirakamaro kuri twebwe, ndetse no guha abakiriya serivisi nziza kurenza uko byari bisanzwe nabyo byaba ari byiza cyane, ariko nyine nifuza ko tubyifasha, ntabwo dukeneye yuko Gavin abizamo kugira ngo adufashe. Icyo nshaka ni uko twifasha. Ahita abasigaho kandi akigendera. Ku mugoroba rero Gavin ajya muri siporo maze akajyana n'umushuti we, agenda amubwira ati ibintu nahuriye nabyo hano biratangaje, tekereza rwose kugira ngo uruganda rwa mbere nifuje gufasha nsange ari uruganda rwa Sheila. Naho uyu mushuti we ahita amubwira ati ariko kubera icyo ukunda kuvuga ibintu by'akazi ahantu bitari ngombwa, aha twibereye muri siporo, ibyo by'akazi byihorere. Naho rero Gavin ati nta kuntu nareka kubivuga, Sheila ni umukobwa twakundanaga imyaka 15 yashize, nyamara namubabarije umutima. Uyu musore rero ahita amubwira ati ahubwo ni amahirwe nyine kuba ari we wahereyeho nubwo utari ubizi, ariko nyine ubufasha bwawe arabukeneye kubera yuko inganda rwose muri kano gace zifite ibibazo by'ubukungu. Rero rwose bakeneye umuntu ubafasha kugira ngo biteze imbere, babashe no kumenya rwose ukuntu babasha kugira umusaruro mwiza kandi mwinshi, ndetse bakanagurisha cyane birenze uko bari basanzwe babikora. Gavin ahita abwira uyu musore ati nyine namubabarije umutima, naramuhemukiye, sinifuza rero kongera kumutenguha ukundi. Uyu musore ati ntabwo uzamutenguha, urukundo se hari aho ruhuriye n'ibyo uje gukora, ibyo nyine byararangiye, ubu ndakeka mugiye guhuzwa n'akazi gusa. Gavin ati nyine ndi kubikeka, ariko ntabwo ariko bimeze, kubera ko nkimukubita amaso nahise numva ko nkimukunda. Ibi bintu rero sinzi ko byavanga. Mushuti we ati nyine wabimenye, ntabwo akazi n'urukundo bivanga, ntabwo bishoboka. Uyu musore rero ahita abaza Gavin ati ubundi se niba waramukundaga kubera iki wagiye ukamusiga? Gavin ati ibintu byambayeho ntabwo byari ibintu byoroshye habe na gatoya. Mama wanjye yamaze gupfa, maze papa wanjye atubwira ko rwose tugomba kwimuka aha hantu tukajya ahandi hantu, maze tukibagirwa burundu ibyatubayeho. Ni njye nari muto mu rugo, rero nagombaga gushyigikira umubyeyi umwe nari nsigaranye byanze bikunze. Nahisemo rero gukurikira papa kandi nkajya nyine no kumufasha mu kongera kwiyubaka. Byabaye ngombwa rero ko ibintu byose twari dusize muri uyu mujyi tubyibagirwa burundu. Nuko nagiye maze rwose mara igihe kinini ndwana n'umutima kugira ngo nikuremo Sheila. Gusa ntabwo byari ibintu byoroshye, ariko uko imyaka yagiye igenda nagiye nyine mwikuramo, ariko kongera kumukubita amaso byabaye rwose nkaho nahise ntongera ngatangirira aho twari tugeze. Nahise numva ntazi ukuntu mbaye, ntakubeshye, namurebye ndamwitegereza, maze rwose numva umutima wagira ngo ntabwo ukindimo. Uriya mukobwa ndacyamukunda cyane rwose, urukundo namukundaga ntawe rwagiye. Ndi kwibaza rero ukuntu nzakorana nawe, nkumva ntabwo nzi ukuntu bizagenda. Uyu mushuti we ahita amubwira ati ndabyumva cyane rwose, ntabwo yari wowe, ndetse biranumvikana ko gutandukana kwanyu atari uko wari umwanze. Gavin ati cyane, ntabwo rwose ari uko namwanze, gusa nyine ntabwo ibingibi byose abizi. Uko nagiye ntamusezeye, nagiye nta kintu na kimwe mubwiye, ni ukuvuga ko nyine yafashe nk'umuntu wamuhemukiye gusa. Umunsi wakurikiye rero Sheila aba ari kugerageza impumuro zitandukanye agomba kuzaha amasabune. Izi mpumuro rero akora nyine amaparufe ashyira muri aya masabune, maze akayashyira mu tuntu
ashyira rero mama we ndetse na mushuti we kugira ngo bihumurize maze bamubwire impumuro ihumura kurusha iyindi. Mama we rero ahitamo impumuro yahumuraga nk'amapera maze akamubwira ati iyi mpumuro ni nziza cyane rwose, ndumva iri kungera ahantu. Naho rero Sheila ahita amubwira ati sinakubwiye ko nzakora akantu kazatuma duhita tuva muri ibi bibazo turimo. Mama we ati reka rero nkubwize ukuri mwana wanjye, burya ntabwo nigeze nkubwiza ukuri, ikintu nshaka kukubwira ni kimwe, ni uko rwose dukeneye ubufasha uko byagenda kose. Nagerageje gukomeza guhishira ukuri maze nkajya kumbwira ko ibintu byose bigenda, ariko mu by'ukuri ntabwo bigenda rwose. Ahita amwereka rero ibitabo byo muri kontabilite, maze uyu mukobwa yabireba neza agahita abwira mama we ati niyo mpamvu wakomezaga kumbwira ko ngomba gushaka ukuntu kose nakwihuza na Gavin, ngomba kumwemerera maze akadufasha. Mama we ati cyane, n'ubu ndacyabitsimbarayeho, ugomba kureka uriya musore akadufasha, ubukungu bwacu ntabwo bwifashe neza, rero dukwiriye kumenya icyo gukora kugira ngo dukore ibintu byiza cyane kurenzaho kandi tugurishe byinshi cyane, ndetse rwose tubone n'abakiriya bareba nzabo dufite. Sheila ahita abwira mama we ati nta kibazo, ndabitekerezaho, niba nyine ari ubufatanye dukeneye nta kibazo, ndabitekerezaho, buriya ndaguha igisubizo mu gihe kidatinze. Sheila rero afata telefone maze akandikira message Gavin akamubwira ati ndifuza ko tuvugana, ndashaka rwose dufata umwanya maze tukaganira. Gavin rero ahita ahamagara papa we maze akamubwira ati ibintu byose hano bimeze neza, ndi kugenda nganira n'abacuruzi ba hano umwe ku wundi, gusa nyine ukuriye rwa ruganda rukora amasabune ahumura neza rwo rwose twaravuganye, n'ubu tugiye guhura kugira ngo tubiganireho neza. Papa we ati uramenye ntuzarangare rwose, kubera ko ikitugenza aho ngaho ni ukwiga ikibuga kugira ngo tumenye ibintu umuntu yahakorera maze bikagenda neza. Nitumara kubimenya nyine abo bose bakoreramo tuzabakuramo, n'ibyo bakoraga byose tubikureho maze dusigare dushaka icyo kuhakorera cyacu nyine kandi tubona ko cyakwiriye. Gavin rero uba waramaze guhura n'uyu mukobwa Sheila maze agahita yumva nyine ibitekerezo birahindutse, ndetse rwose akumva nyine ntabwo agikeneye yuko ibyo papa we yashakaga gukora yaba akibikoze. Ntabwo rwose aba akishimiye kumva papa we avuga yuko hano hantu abantu barimo bose azabakuramo maze akahakorera ibyo washaka. Ku mugoroba rero Gavin ajya kureba Sheila, aragendera akajya ahantu Sheila yakundaga kwicara kera, abakigeraho agasanga n'ubundi Sheila niho yicaye ari mu madosiye, arifite ibintu byinshi byo gukora. Gavin akamubwira ati nari mbizi ko ari ahandi kugusange, kubera ko kuva na kera iyo wabaga ufite ibyemezo bikomeye ugiye gufata naha nyine wazaga kwicara maze ukabitekerezaho. Sheila ati ntabwo nari nzi yuko aha hantu ukihibuka ndetse n'ibyo bintu byose ukibyibuka. Gavin ati urumva nabuzwa n'iki kubyibuka? Sheila ati nyine natekerezaga ko iyo umuntu agiye adasezeye nta na kimwe avuze, n'ibintu byose byamwibutsaga aho hantu avuye byose aba bihasize maze agahita abyibagirwa. Numvaga nyine nta kintu na kimwe cya hano ukibuka. Gavin ahita abwira Sheila ati ariko nagusobanurira. Sheila ati hoya, nta busobanuro nshaka, kubera ko hano duhuye kugira ngo tuvugane kuri business, ntabwo duhuye kugira ngo tuvugane ahashize, ahubwo ndumva nyine twatangira na business. Gavin ahita areba mu maso Sheila maze nyine agahita atangira kumubwira ibyerekeranye na business. Ati biragaragara rwose ko amasabune ukora hano ahumura neza cyane kandi abakiriya wayahaye barayakunda cyane, rero bazahora baza kandi bazahora bakugurira,
ukeretse gusa igihe uzareka kugira ikindi kintu wongera, ndavuga nyine nko kuba wakongera karite y'ibyo ubaha, kubera ko nuguma ubagurisha bimwe gusa bazagera aho ntibabe bakije, kuko nyine bazabona n'ahandi bajya kugurira ibindi. Ukeneye rero kugenda ukomeza kongera nyine ibyo ukora, kandi ukabyongerera na karite kugira ngo abakiriya bakomeze bagukurikirane. Gavin ati niyo mpamvu rero nifuza kugufasha tugafatanya nyine gushaka n'indi mpumuro twagenda twongera mu masabune, noneho kandi nkanashyiramo amafaranga. Sheila atari kubundi nkwibarize ko uruganda rwanyu ari runini cyane, bizinesi zanyu ni nini cyane rwose ku buryo mutakabaye muri kwiyenteresa ku tu bizinesi dutoya nk'utwacu. Gavin ati rero njyewe kuva rwose natangira kwinjira muri bizinesi cyane, ikintu cyari kindaje inshinga kwari ugufasha bizinesi zikiri hasi, ariko za bizinesi nyine n'ubundi ubona zifite ahazaza, maze nkazifasha zikazamuka. Gusa nyine ikintu gitangaje ni uko igihe niyemeje kubitangira mpise ntangirira kuri wowe, kandi rwose naje ntazi ko ari wowe nzasanga hano, ariko iyi bizinesi yawe dore niyo mpise mperaho. Sheila arahita amubwira ati rwose natwe ubufasha turabukeneye, dukeneye nyine amafaranga, ndetse rwose dukeneye n'udufasha kugira ngo tubashe nyine kwameriyura ibintu dukora, ariko nyine nubwo nemeye ubufasha bwawe hari kondisiyo imwe yonyine. Gavin ati iyo kondisiyo ni iyihe? Sheila ati kondisiyo ni uko tugomba kuzajya duhuzwa n'akazi gusa, maze umwanya wacu wose tukawumara dutekereza kuri bizinesi. Ntabwo nshaka ko tuzigira na rimwe dutekereza ku hashize ndetse no ku byacu nyine muri rusange bidafite aho bihuriye n'akazi. Gavin ati nta kibazo, ahita amuhereza ikiganza nyine nk'aho amasezerano bayumvikanye. Umunsi wakurikiye rero Sheila aba ari kumwe na mushuti we bari nyine muri uru ruganda aho baba basanzwe bakorera. Umushuti we rero ahita abwira Sheila mu ijwi rituje ati hano se hari umuntu waba uyu munsi ari bushutinge amafoto? Uko ndeba rwose uriya musore winjiye wagira ngo ni umumaneke neza neza. Sheila rero ahita ahindukira maze agahita asanga ni Gavin winjiye, aba yambaye neza cyane, aba akeye rwose. Uyu mukobwa rero ahita abwira Sheila ati umva hari ibyo rero mbaye ngiyemo, reka nigendere, biba ari nko kubaha umwanya nyine kugira ngo Gavin n'ubundi asigare avugana na Sheila. Sheila rero ahita abwira Gavin ati wambaye neza cyane, ntabwo wamenya ko rwose wari uje mu kazi hano? Naho Gavin ati ni ibisanzwe nyine, ni uku n'ubundi nambara. Gavin rero ahita abwira Sheila ati ubu rero kano kanya akazi karatangiye. Ahita atangira kureba amasabune aba ari hano, maze akamubwira ati dore rero rwose nk'ubu ngubu ukuntu aya masabune anyanyagiye nabyo ubwabyo ni ikibazo. Ubundi yakabaye nyine apanze neza ku buryo byonyine n'umuntu winjiye hano ashobora no gukururwa gusa nuko ibi bintu bipanze. Atangira kuyihumuriza maze akamubwira ati afite rwose impumuro nziza, afite impumuro nziza cyane, ariko nanone ikindi tugomba rero no kwita ku bintu nyine tuyashyiramo. Ibintu tuyashyiramo biba bigomba kuba ari ibintu bikurura abantu, ku buryo byanze bikunze umuntu atari gukururwa n'ikintu iyi sabune irimo, ndetse rwose n'ukuntu apanze muri iyi butike nabyo bigomba kuba nyine ari ibintu by'umwihariko. Sheila ahita amubwira ati reba hano hose tuba twabishyize, maze rwose umbwire n'ibindi bidapanze neza. Gavin rero agenda amwereka ukuntu nyine bagomba kubipanga, ndetse rwose n'ukuntu bagomba kuzabihindurira ibintu byo kubipfunyikamo, kuko nabyo ari iby'ingenzi mu bintu bikurura abakiriya. Baba bakiri kuvugana rero maze agahita yinjira umukiriya. Uyu n'ubundi aba asanzwe ari umukiriya wa Sheila. Aba agikubitana rero amaso na Gavin, maze agahita amubwira ati Gavin ko wabuze uri amahoro? Gavin ati yego.
narabuze rwose ntabwo ngipfa kuboneka, gusa nyine ndahari kandi meze neza. Naho rero uyu mugabo ahita amubwira ati tumaze gukora inama nyinshi utaza mu nama, none wibereye hano? Gavin ati yego, muri iyi minsi ndi gukorana na Sheila. Bamuha rero isabune nyine aba ashaka, maze agahita ababaza ati ese muri couple murakundana ko ndeba wagira ngo rwose hagati yanyu harimo ikintu? Bose basubiriza rimwe bati hoya, ni akazi gusa niko kaduhuje. Uyu mugabo rero ahita agenda agiye kwishyura, maze yagera nyine aho yishyurira aba ari mama wa Sheila uba uhari. Uyu mugabo rero ahita abwira mama wa Sheila ati uriya musore n'umukobwa wawe rwose nari ngize ngo bari mu rukundo, nabonaga wagira ngo barakundana, gusa nanone bakora couple nziza cyane, baba baberanye. Naho rero mama wa Sheila ati yego rwose byaba ari byiza, nuko gusa nta bihari, ni akazi gusa. Gavin rero na Sheila bakomeza gutembera aha hantu nyine baba bacururiza aya masabune agiye atandukanye, maze Gavin uko agenda yihumuriza aya masabune abaza Sheila ati ariko igitekerezo cy'ibi bintu byose wagikuye hehe? Sheila ati igitekerezo cyaje rero ubwo rwose nari ndi koza ibyombo, maze numva isabune nari ndi kogesha siyo mpumuro nifuza, nahise rero ntangira kugenda nihumuriza amasabune atandukanye, ndetse nkajya nihumuriza n'amaparufe menshi, maze ibyo byose bimpuriramo byatumye ntekereza impumuro y'isabune ngewe nakora. Gavin ati nk'ibisanzwe nyine uri umuhanga, na kera kose wari umuhanga. Sheila rero ahita afata isabune maze akayihereza Gavin ati iyi ngiyi rero yo inanura imitsi yo mu biganza, kugira ngo rero ikore urayifata ukayipfumbata, maze ibiganza byawe ukabishyira mu mazi. Gavin rero yahise ayifata nyine arayipfumbata, maze Sheila amufata ibiganza byombi arabihuza abishyira mu mazi. Iyi sabune rero itangira kumera nk'aho amazi ari kubira, ngo rwose Gavin yumvaga nyine ibiganza bye biri kumera neza yumva. Gavin kubera ko Sheila aba amufashe ibiganza akomeza kumureba mu maso, nyine birumvikana abantu baba barigeze gukundana akantu gato gusa kaba gahagije kugira ngo yongere atekereza ahashize. Sheila abona Gavin ari kumureba cyane, maze agahita amurekura ahubwo akamuzanira agatambaro ko kwihanagura. Gavin rero ahita abwira Sheila ati ibintu byawe byose birakora neza neza nk'uko rwose uba warabivuze, ibi bintu byawe ni byiza cyane kandi bifite karite. Sheila ati urakoze cyane. Gavin ati niyo mpamvu nyine ngomba kugufasha kugira ngo ibintu byawe bigire agaciro karenze ako byari bifite. Sheila nawe ahita yitegereza Gavin maze agahita amubaza ati ikoti ryawe warishyize hehe? Gavin ati narisize aho twari turi bwa mbere. Sheila ati ejo ntuzarizane kubera ko uraberewe cyane, uri mwiza rwose utaryambaye, ntabwo ari ngombwa kuzongera kuryambara kuko uraberewe cyane. Gavin aseka ati urakoze cyane, ubwo rwose ejo ntabwo nzarizana. Gavin rero ahita abwira Sheila, ubwo nyine aba ari no kwihumuriza intoki ze yumva zihumura cyane, maze Gavin agahita abwira Sheila ati ariko nubwo rwose wambwiye yuko atari byiza ko nazinjira mu bintu byanyu nyine nkajya mu bitekerezo by'uko muba mwapanze kuzabikora, ariko nagira ngo nkwisabire ikintu, ndifuza ko rwose nanjye wanyinjiza mu kugufasha, maze ibindi bitekerezo uzakora mu hazaza tukazabifatanya. Ndifuza rwose kukubera umufatanyabikorwa. Sheila ati ariko kubera iki rwose ibintu byanjye ukomeza kubyinjiramo cyane maze ukabifata nk'aho ari ibintu by'umwihariko? Gavin ataramusubiza, umushuti wa Sheila ahita kumuhamagara ati umva, wa muntu ukuzanira ibikoresho by'ibanze yarabizanye, waza rero mukavugana. Bahita rero bava hano bari bari, maze mu kiganiro cyabo bakaba bagisubikiye aho. Gavin rero ajya gutaha, maze akabwira Sheila ati ndifuza rero nanjye kuba umukiriya wanyu mushya, kubera ko rwose aya masabune yawe yampumuriye neza cyane kandi nayakunze. Atangira rero kugura, maze bakamupfunyikira
bamuha rero n'impano bakamubwira bati umukiriya mushya wese aba agomba kujyana n'impano kugira ngo azagaruke. Naho Gavin aseka nk'ibisanzwe ahita abwira Sheila ati naho se umufatanyabikorwa. Sheila ati umufatanyabikorwa we tumubwira nyine urakoze, maze nyine akajyana iyo yonyine. Gavin ahita amubwira ati niyo ngiyo rero nshaka kujyana, ubwo nyine nanjye urakoze nayibonye niyo ndi bujyane. Bose rero bahita baseka. Umushuti rero wa Sheila ahita aca inyuma maze agahurira hanze na Gavin. Uyu mushuti wa Sheila ahita amubwira ati hagarara, hari ikintu nshaka kukubwira. Nabyumvise ko rwose ushaka gufasha Sheila mu bintu ari gutekereza kuzakora mu hazaza. Umva rero kugira ngo ubashe kumufasha, akira kino gitabo, nicyo kirimo ibintu byose byagufasha kugira ngo umenye rwose ibyo uzamufasha. Iki gitabo ugenda ugisome neza witonze, uragenda ubonamo ibintu bitandukanye ndetse ubonemo n'impumuro zigiye zitandukanye Sheila akunda. Ibi rero biragufasha kuba wagira igitekerezo cy'ibyo nyine wazamufasha gukora. Gusa nyine iki gitabo ugifate neza cyane, ejo uzakigarure mu gitondo cya kare nta muntu n'umwe uramenya ko kidahari. Ikindi kandi uzakigarure kimeze neza, uramenya rwose utaza kugica. Naho rero ubwo Gavin aba yatangiye kurebamo imbere, maze rwose akabona ko iki gitabo cyamufasha koko. Ahita ashimira uyu mukobwa ati urakoze cyane cyane, ariko kuko rwose ndifuza kwinjira mu mishinga ya Sheila neza neza, maze rwose nkamufasha. Uyu mukobwa ati nanjye ndabizi rwose ko utagenzwa n'ibibi, sinzi impamvu mbigusoma mu maso, niyo mpamvu nyine nifuje kuguha ubufasha. Gavin ati urakoze cyane kandi nzakigarura kimeze neza ntugire ikibazo. Gavin rero arataha, maze iri joro ryose akarara asoma iki gitabo, ari kureba nyine ibintu ashobora guhuza maze bikaba byakora impumuro nziza kugira ngo nyine azafashe Sheila abe yamuha igitekerezo. Uyu munsi rero ku mugoroba mama wa Sheila na Sheila baba bari gutembera, maze Sheila akagenda abwira mama we ati twari dukeneye ubufasha yego, ariko ntabwo nigeze ntekereza na rimwe ko uzaza kumfasha azaba ari umu ex wanjye. Mama ati none se birakubangamiye? Sheila ati ntabwo byabura, yego rwose ngerageza kuba umu professionnel ariko ntabwo byabura rwose. Mama ati none se hari ukundi kuntu umutekereza bitari nyine iby'akazi? Sheila ati niba ugira ngo wumve ko mvanga amarangamutima n'akazi, ndashaka kukubwira ko rwose aho nakumara impungenge. Njyewe nyine mufata nk'ahashize hanjye, ubu ngubu ikiduhuje ni akazi gusa. Mama we ati nyamara ndakureba rwose nuko bivuga nkabona wagira ngo hari ikindi kintu utekereza. Sheila rero ahita abwira mama we ati reka rwose mama, ntabwo byoroshye kuba wakongera kubona umuntu wigeze gukunda n'umutima wawe wose, nyamara mugahura noneho atagarutse ku bwawe ahubwo nyine yarazanywe n'akazi. Birumvikana ko kuba yaragiye adasezeye n'ubu n'ubundi ntabwo rwose yaragarutse ku bwanjye, nta nubwo yari akintekereza, yatunguwe no kongera kumbona. Mama we rero ati ndabyumva rwose ntabwo byoroshye. Naho Sheila ati humura mama, humura rwose ndagerageza maze mpuzwe nawe n'akazi gusa. Ibyahashize nawe namubwiye ko tutagomba kubitekerezaho, nuko nyine agatima kanga, ariko ndabizi rwose ngomba kubirwanya gutekereza ahashize, nkamubona nyine nk'umufatanyabikorwa mushyashya tugiye gufatanya ibizaduteza imbere gusa. Umunsi wakurikiye rero mu gitondo Sheila na mama we baba bari kuganira, maze umushuti we agahita aza akamubwira ati umbabarire rero nahaye Gavin igitabo kugira ngo abashe kujya gufata ibitekerezo bishya, maze adufashe rwose kuba hari ibintu twakora neza kandi vuba vuba, maze ibintu twakoraga bigahinduka rwose byihuse. Naho rero Sheila ahita amubwira ati nta soni wifashe umuha igitabo kirimo amabanga yacu, kandi nyine uba ubizi ko bashobora nabo kuzakora ibisa n'ibyacu maze bakaba badutwaye isoko gutyo. Naho uyu mushuti wa
Sheila ati hoya nta kibazo, Gavin ndamwizeye, niyo mpamvu ari kugufasha, ntabwo rwose ibyo bintu yabikora. Baba bakiri kuvugana ibi maze Gavin akaba araje ahita ababwira ati ijoro ryose ntabwo nigeze ndyama kubera iki gitabo, nagize ibitekerezo bishyashya ndetse rwose dore nakoze n'izindi dizayini tugomba kuzajya dukoramo amasabune. Sheila ahita abireba maze akamubwira ati yego rwose ni byiza cyane kandi izi dizayini ntabwo nari narigeze nzitekereza. Gavin ahita abwira Sheila ati rero nubwo ndi kugufasha humura rwose ntabwo nzigera mpindura umwihariko w'iyi butike yawe ndetse n'ibyo wakoreraga mu ruganda rwawe, ahubwo ngewe ndashaka kuzagufasha kuzajya nkwereka nyine ukuntu byagaragara neza, ariko n'ubundi umwihariko ukaguma ari uwawe ndetse n'ijambo rya nyuma kuri ibi bintu rikaguma ari iryawe. Sheila ahita amubwira ati nta kibazo rwose, ndumva ntacyo bitwaye kandi ntabwo bibangamye. Naho rero mama wa Sheila ati ndumva kandi ibyo bintu byose uko uri kubivuga byakoreka nta kibazo. Gavin rero ahita ababwira ati ariko hari ikindi kintu natekereje, murabyumva mute? Ahita abereka nyine amasabune atatu baba basanzwe bakora afite impumuro zitandukanye, maze agahita ababwira ati murabyumva mute, iyi mpumuro turamutse tuzihurije mu isabune imwe noneho ikaba ari produit yacu nshyashya ndetse rwose tukazayishyira ku isoko tukayimurikira abantu, bityo tuzatumira abantu nyine ko tugiye kumurika iyindi produit nshyashya maze baze nyine, ibyo bizatuma tugira abakiriya benshi, ikindi kandi bizatuma abantu benshi babimenya nyine. Tugomba gutegura ikirori cyo kuzamurika iyo produit yindi tuzaba twakoze, murabyumva mute? Bose batangira kubitekerezaho maze bagatangira kwihumuriza aya masabune yose uko ari atatu, koko bakumva impumuro zayo ziramutse zihuriye muri imwe noneho byaba ari ibintu byiza cyane kandi abantu benshi bayibonamo. Uyu mushuti rero wa Sheila ahita azana akantu k'agapaniye kaba karimo nyine utuntu tw'utubuto two kurya, maze agahita aduhereza Gavin ndetse na Sheila ati ibyo bintu ndifuza yuko mwajya kubivuganira ahantu rwose muri jaride, mwicaye nyine muri gutembera, mugatembera mwarangiza mukicara mukaganira, maze mukabiganira mutuje muri kumva akayaga nta kintu kimwe kibasakuriza. Ahita abahereza rero izi mbuto ati nimugende rwose maze mubiganireho. Bahita rero koko bafata za mbuto maze bakajya nyine ahantu haba hari jaride kugira ngo bajye kubiganira batuje. Bari mu nzira rero Sheila asuhuza umukiriya we nyine w'imena baba baziranye, maze yasigara amusuhuza telefone ya Gavin nayo ikaba irasonnye, aba ari papa umuhamagaye. Papa ahita amubwira ati nyamara rwose muhungu wanjye imbaraga nagukekagamo ntazo ufite, ni gute iyi minsi yose ishize utarambwira ko ibyakujyanye byarangiye? Gavin ati papa rwose imbaraga ndazifite kandi nyinshi, humura ibintu byose ndabifite muri controle, humura rwose bimeze neza, biri ku murongo ntugire ikibazo kandi mbirimo neza. Papa rero akomeza kumubwira ibintu byinshi nyine, aba ashaka kumubwira ati ntabwo uri kurangiza gahunda vuba, nyamara Gavin ntabwo aba ashaka rwose nuko iyi gahunda yarangira, kuko ntabwo aba yifuza ko papa we yakora ibyo bari barapanze, kuko nyine aba yarahuye na Sheila kandi ntabwo aba yifuza ko Sheila yabura uru ruganda rwe. Gavin rero ahita abwira papa we ati ndahuze rero ihangane turaza kuvugana, maze agahita amukupa na telefone akayibika. Ntabwo aba ashaka ko nyine Sheila ari bwumve ibyo yari ari kuvugana na papa we. Sheila rero ahita abwira Gavin ati uzi uriya mukiriya yari ari kumbwira ngo twarongeye turahura kubera ko nyine atuzi kera, ngo yari ari kumbaza ngo twarongeye turahura, ntiyego. Maze ahita ambwira ngo rwose ngo ni Imana yaduhuje, ngo birashoboka ko Imana nyine idashaka ko dutandukana. Bose bahita baseka, maze Gavin agahita amubwira ati yego rwose nibyo ibyo yakubwiye birashoboka cyane. Naho rero Gavin ahita atangira kumwibutsa nyine ukuntu kera bakiri batoya uyu umumama aba ari umumama nyine n'ubundi utuye muri iyi karitsiye, aba ari umukiriya wa Sheila ariko aba ari n'umuntu nyine baziranye guhera kera.
Gavin ahita atangira kumwibutsa ukuntu kera nyine yajyaga n'ubundi akunda kumubwira ngo we na Sheila ngo baraberanye cyane, ngo ntibagasigane ahantu hose bagiye. Sheila ahita amubwira ati umva, nkurikije rwose ibintu yari ari kumbwira, nizere ko nyine ibintu ari gutekereza atazabivuga maze bikazagera ku musheri wawe uri muri wa mujyi usanzwe utuyemo. Naho uyu musore ati nta musheri ngira rwose, hari se wagira ngo hari umusheri mpagira? Naho rero uyu mukobwa ati gute nta musheri uhagira? Umusore mwiza nkawe yaba se nta musheri agira? Naho uyu musore ati rero rwose nta mukunzi ngira, yego nyine ngira inshuti zanjye z'abakobwa zisanzwe ariko nta mukunzi ubamo. Naho rero ahita abaza Sheila ati wowe se nta musheri ufite? Sheila ati ngewe rero nimariye na ruriya ruganda rwanjye, mbese impumuro z'amasabune nibo basheri banjye nigirira gusa, nta musheri rwose nigeze. Gavin rero ahita abwira Sheila ati njya ntekereza ko ahari wa muntu bavuga nyine uzatuma nuzura, ndavuga nyine wa muntu uzanyuzuza, ubanza ntawe uhari. Naho Sheila ati hoya, byanze bikunze umuntu uzakuzuza aba ahari, ahubwo nyine aba ari ahantu mutarahura, ariko byanze bikunze umunsi umwe nyine muba musahura kandi mugahita mumenyana, ugahita umenya ko nyine uwo muntu ari we uzakuzuza. Gavin rero ahita abiseka ati reka ntegereze, gusa nuko mbona rwose amaso yahise mu kirere. Bahita rero bajya kwicara nyine kugira ngo bakomeze baganire ku by'imishinga yabo. Barataha rero maze Sheila akabwira nyine umushuti we uko ibintu byose babipanze. Naho umushuti wa Sheila ati igitekerezo ni cyiza cyane, ariko se ndibaza ko bisaba amafaranga menshi kugira ngo dushyire iyindi produit hanze, tuzayakuraho kandi n'ubundi turi mu bibazo. Sheila ati ntugire ikibazo, byose rwose Gavin yambwiye ko ari ku ikofi ye, yambwiye ko ibintu byose bizakenerwa kugeza iyi produit igiye hanze ari we uzabyishyura. Sheila ati nukuri bitumye rwose umutima usubira mu gitereko, ndumva ari byiza cyane. Buracya rero basubiye ku kazi, maze Sheila akabwira Gavin ati nagize igitekerezo cy'ikintu twakora kugira ngo tuzabone abantu benshi. Tugomba gufata amaproduit dusanzwe dufite, ubwo ni amasabune nyine, maze tukagenda tuyatanga n'ubundi ahantu hateraniye abantu benshi, tukayaha abantu benshi bashoboka, ari nako tubaha ama invitation kugira ngo bazaze nyine mu birori byacu. Ibi bizatuma abantu benshi nanone bongera kumenya nyine za produit zacu kandi bazikunde banazigure. Gavin aramubwira ati icyo ni igitekerezo cyiza cyane, ahubwo nyine tugomba guhita dutangira kano kanya tubikora. Ntabwo batinzamo rero bahita batangira nyine kugenda batanga ama invitation ndetse banaha nyine abantu ku masabune kugira ngo bakomeze kumenya nyine ibyo uru ruganda ruba rukora. Gusa nyine Gavin aka kazi aba agakora anezerewe, kubera ko niba hari ikintu kiba kimushimisha ni ukuba ari iruhande rw'uyu mukobwa aba asanzwe akunda guhera kera kose, aba anyuzamo nyine maze akamwitegereza, yarangiza akamwenyura. Bava rero gukora amapublicité maze bagahita bajya ku mazi baba baturanye, baba bari kuganira, maze Gavin akabaza Sheila ati none se nyuma yo kuba uri umukobwa mwiza wimariye n'akazi ke ariko konyine akunda, ni iki kindi kintu kijya kigushimisha mu buzima? Sheila ati burya iyo ndi ku kazi mba ndi kwishimisha, gukora rwose ibintu byanjye biranshimisha cyane, ikindi kandi nkorana n'abantu babiri nkunda cyane, ubwo ni mushiki wanjye na mama wanjye. Gavin ati ushatse kuvuga ko rero kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba uba uri mu bintu bigushimisha? Sheila ati cyane rwose nibyo binshimisha, mba numva nishimye cyane. Naho Sheila ahita abaza Gavin ati wowe se iyo uri mu kazi kawe ntabwo uba wishimye? Gavin ati hoya, kubera yuko ubanza hari kariyeri yanjye ijya inyuzamo ikantegeka kugira ibyo nkora kandi ntakabaye nkora. Naho rero Gavin abatekereza ko ibyinshi akora aba yabitegetswe na papa we, adakora ibintu byose kuko bimushimishije. Umunsi wakurikiye rero batangira nyine imyiteguro yo kugira ngo nyine bazamurikire abantu
iriya produit nshyashya, batangira gutegura aho bazabakirira, bagasiga amarangi aha baba bacururiza, ndetse rwose ibintu byose bakagenda babishyira ku murongo kurenza uko biba bisanzwe, kugira ngo nyine n'abantu bazaza kureba bazakururwe n'ukuntu nyine ibi bintu bigaragara. Imirimo rero iba irangiye, maze Gavin na Sheila bakicarana ahantu bari kuganira. Gavin rero aba yiyemeje kuba yabwira Sheila ko akimukunda. Baba bicaye rero ibiganiro ari byose, maze Gavin akaba aramubwiye ati hari ikintu rwose kimaze iminsi kimvuna mu mutima, gusa niyemeje kuba ntakikubwira. Hahita rero haza umuntu uba ubazaniye amafunguro, maze nyine akaba acecetse. Muri ako kanya aba acecetse, ahita atekereza ukuntu Sheila yamubwiye ko adashaka ko na rimwe bazigera batekereza mu hahise habo. Maze uyu muntu ubazaniye amafunguro yamara kugenda, Sheila ahita abaza Gavin ati hari ikintu wari ugiye kumbwira? Mbwira noneho nta kibazo nguteze yombi. Gavin ati oya ntacyo, nta kintu rwose na kimwe nari ngiye kukubwira. Sheila ahita amubwira ati rero nta kibazo rwose, kandi wakoze kunganiriza, ubwo reka ngende hari ibintu byinshi bintegereje. Gavin asigara yicaye hano wenyine, maze agasigara ari gutekereza ati ariko ubu ngubu bizagenda gute kugira ngo mbwire uyu mukobwa ko nkimukunda, ndetse rwose kumubona imbere yanjye mba numva bintesha umutwe. Muri iri joro rero Sheila ahamagara mama we, maze akamubwira ati rwose kureba uriya musore mu maso gusa byo byonyine bintesha umutwe. Gavin ndamukunda cyane, ariko nanone ntabwo nanabimubwira, gusa nanone sinumva nifuza ko twakongera gukundana kubera ko ibyabaye mba numva ntarabyibagirwa. Ikindi kandi ahora nyine anyibwirira yuko uwo kugaruka kwe nyine yaje kubera akazi ka papa we. Birumvikana ko atari akintekereza habe na gatoya. Mama we ati nyamara wabona umuhaye umwanya ibintu byahinduka, mukongera mugasohokana, ndetse rwose akajya anakuzanira n'indabyo. Sheila ati oya ntabwo byashoboka, ibyo ni inzozi turi kurota, ariko nanone sinabyifuza. Uribuka ukuntu byamvunnye kugira ngo ngerageze kumwikuramo, nubwo rwose namubonye bikongera bigatangirira kuri zeru. Ntabwo rwose nifuza kongera kubaho bya bihe ukuntu byari bibabaje. Mama we ati nyamara burya jya umenya kurwanirira ibyawe, niba umukunda sinumva impamvu waceceka, wabona nawe agukunda ari uko nyine yabuze aho ahera abikubwira, kuko ari we wishinja amakosa yo kuba yaragiye. Mama rero wa Sheila aramubwira ati ariko Sheila wikwibagirwa ko igihe rwose Gavin yagendaga yari akiri umwana muto cyane, rero ahubwo wakabaye nyine wicara maze ukamubaza impamvu yagiye. Uribuka ko rwose mwese mwari mukiri batoya. Naho rero Gavin agera mu rugo we rwose yakonje, uba ubona atishimye habe na gatoya. Umushuti we rero ahita amubwira ati biragaragara rwose mu maso uri mu rukundo, ariko nanone hari ikintu nshaka kukubwira nubwo kidashimishije. Ndabibona neza cyane ko ukunda Sheila, uracyamukunda rwose? Gavin ati yego ndacyamukunda kandi cyane, gusa nanone ndibaza umunsi azamenya yuko ntari hano ku byo namubwiye, ahubwo nyine noherejwe na papa wanjye, ndetse akazamenya ibiri inyuma y'ibyo turi gukora. Uyu musore ahita amubwira ati nyine uwo munsi ni wo wawe wa nyuma wo kuzaba utakaje Sheila bya burundu. Niba rero utifuza kumutakaza by'iteka ryose, wakabaye umubwiza ukuri. Gavin ati ndabigerageza, ariko nanone ntabwo rwose mbishobora. Uyu musore ahita amubwira ati nta kibazo, ejo n'ejo bundi harahari, ariko rwose ashyiramo agatege maze umubwire icyakuzanye hano nyamukuru, kugira ngo rwose utazamutakaza. Umubwire yuko utaje uzanywe no kubafasha gusa, ahubwo wari uje kwiga ikibuga kugira ngo muzahakorere namwe ibintu byose mushaka we na papa wawe. Umunsi wakurikiye rero Sheila abwira Gavin ati ndashaka ko tujyana aha hantu muri ya jaride, hari ikintu nshaka kukwereka.
Bajyayo rero maze bagerayo Sheila akabwira Gavin ati funga amaso maze ndakumvisha impumuro urambwira ukuri kuyumva. Gavin rero arahumiriza maze Sheila agatangira kugenda amushyira impumuro imbere. Agera rero ku gacupa kamwe nyine kaba karimo parufe akayimwumvisha, maze Gavin agahita ayifata akayikomeza, agahita akomeza yihumuriza, ahita atangira kujya mu bitekerezo bya kure, maze agahita abwira Sheila ati iyi mpumuro rwose, iyi mpumuro ni nziza cyane cyane, umuntu ari kumva imuhumurira aba yiyumva nk'umuntu uri muri paradizo. Ahita akanyura maze akabwira Sheila ati iyi mpumuro inyibukije mama wanjye, iyi parufe nyine ihumura itya niyo yajyaga yitera. Naho rero Sheila ahita amubwira ati ndabyumva cyane rwose. Gavin ahita abwira Sheila ati ndumva rwose nibutse nyine ibihe bya kera, urakoze kandi kubinyibutsa. Sheila rero ahita amubwira ati ahubwo se urabyumva ute turamutse tubikoze mu rwibutso rw'uyu munsi, maze rwose tugakora impumuro y'umwihariko izajya itwibutsa uyu munsi. Gavin ati byaba ari byiza cyane cyane rwose, icyo gitekerezo cyaba ari cyiza cyane. Gavin ahita amubwira kandi ati iyi rwose iramutse ibaye indi mpumuro y'isabune, iyi sabune yaba ihumura neza cyane kandi abantu benshi bayikunda. Gavin rero ahita yitegereza Sheila maze akamubwira ati rwose urakoze kongera kunyumvisha urwibutso rwa mama. Sheila ati ariko ntabwo rwose nari mbizi ko biri bubikwibutse, nta nubwo nari nzi ko ari parufe ye, nuko gusa ninumvise ari impumuro ihumura neza cyane. Gavin ati yego ntabwo wari ubizi, ariko rwose ngenda gushimiye kuko urakoze cyane. Barebana rero mu maso maze ntibamenye uko byagenze bagasomana. Gavin ahita abwira Sheila ati ntakubeshye rero ndashaka kukubwira ko rwose ngukunda, ndagukunda cyane. Naho Sheila ati urankunda maze ukaba waransize ukagenda utansezeye. Gavin aramubwira ati kuri iyi nshuro ndakwinginze rwose mbabarira maze ngusobanurire. Sheila ati nta kibazo ngaho nsobanurira. Gavin rero amusobanurira nka bya bindi yasobanuriye inshuti ye ati mama wanjye nyine akimara kwitaba Imana, papa wanjye ntabwo yari agishaka kuguma hano, yari yamaze kuburira mama wacu, yifuzaga ko tuva hano maze ibya hano byose tukabyibagirwa. Ntabwo rero nari kureka papa wanjye ngo agende wenyine maze nisigarane, cyane ko rwose nari na mutoya naramukurikiye, numvaga nifuza kumufasha nyine gutegura ahazaza maze tukibagirwa ahahise, nuko nagiye maze ngenda ntagusezeye. Naho Sheila ahita amubwira ati kubera iki koko nibura nyuma utambwiye ko ariyo mpamvu yatumye ugenda, ko wagiye kubwo kugira ngo ushyigikire papa wawe, kandi rwose kubera ko hano wari uhafite inzibutso mbi gusa. Ubonye rwose iyo warabimbwiye nta kibazo na kimwe mba naragize, nari no kugushyigikira. Gavin ati ntabwo nigeze mbimenya, numvaga rwose n'ubundi utabyakira. Sheila rero ahita amubwira ati nanjye ahubwo umbabarire rwose kuba narakurakariye, ntabwo nakabaye narakurakariye. Aba bombi barongera bagahoberana maze Sheila akabwira Gavin ati ndagukunda, nanjye burya sinigeze ndeka kugutekereza, cyane ko ntigeze nshaka undi mukunzi na rimwe, ni wowe nakomezaga ntekereza, ni wowe kandi wabaye nyine umukunzi w'ubuzima bwanjye bwose, ni nkako navuga. Niyo mpamvu nakubwiye ko njyewe nimariye na bizinesi yanjye, impumuro z'amasabune arizo twihoranira, arirwo rukundo rwanjye, kubera ko rwose sinigeze nshaka kongera kwinjira mu rukundo na rimwe. Gavin rero ahita abwira Sheila ati ni ukuri nanjye nyine umbabarire kuri ibyo byose byabaye, gusa nyine umenye ko ngukunda kandi nahoraga ngutekereza, nubwo nyine nagerageje gushaka uko nkwibagirwa, ariko nongera kugukubita amaso nahise numva rwose bitangiriye aho byari byararangiriye. Gavin rero biramurenga maze agahita aterura Sheila akamwirukankana akamuzengurukana muri iyi jaride, agenda asakuza cyane ati ndagukunda Sheila, ndagukunda cyane, ndagukunda n'umutima wanjye wose.
birumvikana baba bishimye bose bari guseka, naho Sheila nawe agenda amubwira ati nanjye ndagukunda Gavin, ndagukunda wese. Bataha rero ibyishimo byabarenze, maze bose nyine bagahitira iwabo wa Sheila. Bahita rero bajya mu gikoni, maze uyu musore akabwira Sheila ko ashaka kumutegurira amafunguro y'umugoroba. Bose baba bari mu gikoni rero na mama we na mushuti we, bose nyine bari kubafasha gutegura. Mama wa Sheila aba akubita ijisho kuri uyu musore, maze akareba ukuntu Sheila yishimye ari guseka, ahita abwira mushuti wa Sheila ati rwose hari hashize igihe kinini cyane ntabona umukobwa wanjye aseka nka kuriya ameze. Mushuti wa Sheila agahita abwira mama wa Sheila ati nanjye nabibonye, gusa rwose ndabona bishimishije, ariko nanone ndi kwibaza uriya musore niyongera kwigendera bizagenda bite? Noneho Sheila ashobora kuzababara kurenza uko yari asanzwe ameze. Mama we ahita amubwira ati ibi bintu sinifuza kubyumva, kubera ko icyo gihe nyine ntabwo nshaka kukibona. Ndifuza yuko igihe cyahagarara maze amasaha ntiyongere kubara, umukobwa wanjye akaguma ameze kuriya ameze. Ntabwo nifuza kuzongera kumubona ababaye ukundi. Umunsi wakurikiye rero Sheila ndetse na Gavin n'abandi bajya gukina golfe. Baba bari gukina maze Sheila akananirwa, arababwira ati reka njye kuba nicaye maze mbe nduhuka mube mwikinira. Naho Gavin ahita amubwira ati nanjye ndananiwe, reka nze tube twiganirira. Baragenda rero bakicara, maze Gavin akitegereza Sheila ahita amubwira ati ndakeka noneho cya gice cyanjye nari narabuze ubanza hari narakibonye. Sheila ahita amureba mu maso, maze Gavin akamwenyura nk'ibisanzwe bye, nyine yari umusore ukunda kwisekera. Sheila ati ushatse kuvuga iki? Naho Gavin ati narakubonye kandi ni wowe naburaga, ntakubeshya ubu ndumva noneho nuzuye. Sheila rero ahita amubwira ati rwose nishimiye kubyumva, gusa nanjye uranyuzuza. Naho Gavin ahita amubwira ati ntabwo wakumva ukuntu rwose nari mpangayitse igihe tutari turi kumwe, umbabarire rwose kuba narakubabarije umutima. Impamvu ntigeze nguhamagara na rimwe ni uko natekerezaga ko nyine utabyitayeho kandi rwose utabasha no kunyumva. Papa wanjye ajya akunda kumbwira ngo nta muntu ujya ubasha gukontorora amarangamutima ndetse rwose n'urukundo, ariko koko nibyo, urukundo rujya aho rushaka. Tekereza ko nakomeje kugukunda nubwo tutari turi kumwe ndetse rwose wari kure yanjye tutanavugana. Sheila rero ahita amubwira ati ahari rwose bya bintu wa mukiriya yavugaga ngo ubanze umwe muri twe yararemewe undi, bishobora kuba aribyo rwose. Ushobora kuba warandemewe nanjye nkaba narakuremewe. Reba ukuntu twongeye guhura, ntawatekerezaga ko azongera guhura n'undi, ariko nyine bitunguranye twarahuye. Gavin rero ahita yongera akibutsa Sheila ko amukunda kandi cyane kuruta ibintu byose. Bahita bahoberana, maze Sheila nawe ati nanjye ndagukunda. Sheila rero ataha rwose urukundo rwamurenze, ari kugenda aseka ari wenyine, ari kugenda yivugana ati urukundo urukundo, ndi mu byishimo bihambaye. Asanga rero umushuti we mu rugo iwabo, maze agahita amubaza ati Sheila ko wishimye bidasanzwe, habaye iki? Sheila ati ndishimye ku buryo ahubwo ntashobora no kubona aho mpera mbikubwira. Ndishimye, ndumva ibyishimo byandenze. Umushuti we ati mbwira kandi umbwire byose. Sheila ati mu gutangira reka nyine nkubwire ko Gavin yansobanuriye impamvu yagiye. Nasanze rwose ntawe ihuriye n'ibyo twatekerezaga. Naramwumvise cyane rwose, ntabwo yagiye kubera kumpunga. Umushuti we ahita amubaza ati none komeza nyine umbwire. Sheila aseka cyane ati ndi mu rukundo, nkunda Gavin kandi namenye ko rwose nawe akinkunda. Ndumva nishimye, ntabwo ushobora kubyumva. Ndumva ibihe byanjye byose byahindutse, ndumva nabaye undi muntu mushya, gusa ibyishimo ni byose. Umushuti we ati nibyo mpora nkwifuriza, ni ukuri mpora nkwifuriza kwishima.
Sheila rero ahita acecekamo gatoya maze akabwira mushuti we ati gusa nanone ngomba gutekereza ko umunsi umwe nyine ibimubesheje hano nibirangira azasubira hariya aba, icyo gihe ntabwo nzongera kumubona. Mushuti we ahita amubwira ati hoya wikwiyambura ibyishimo by'aka kanya, ishime nyine uyu munsi kuko iby'ejo ntabwo tuzi uko bizagenda, winabitekereza ahubwo reba iby'aka kanya maze rwose we kwibuza ibyishimo byawe. Hashira rero iminsi mike maze wa munsi nyine wo kwerekana ya produit yabo nshya uba wageze. Abantu rero baraza ari benshi maze rwose ibirori bikaba, babereka iyi sabune nshyashya baba barakoze ndetse abantu bagakunda cyane iyi mpumuro yayo. Bituma rero abantu benshi bagura iyi sabune ndetse rwose mu baba biteguye bitabiriye ibi birori byo kuyimurika bose barazigura kandi nyinshi, ndetse rwose izo baba barakoze zose uyu munsi barazigura maze bakazimara. Ibirori rero birarangira maze Sheila agashimira cyane uyu musore ati byose ni wowe rwose wabigizemo uruhare, byonyine biragaragara ko ibintu twagurishije uyu munsi ni byinshi cyane, bigaragara ko noneho ubutaha tuzagurisha byinshi kurushaho, ndetse rwose ubu abakiriya bazimenye izi sabune, reba ko hari n'abatazibonye kubera ko nyine zari zashize abantu bagiye bakura nyinshi cyane. Uyu musore ahita amubwira ati hoya ahubwo ni wowe warakoze kubishyiramo umuhate nyine, wakoze akazi katoroshye. Barishima rero maze bagasigara nyine baserebura kubera yuko iyi produit yabo iba yabashije kugira sigise bifuzaga. Nyuma rero y'iminsi ibiri, ubwo ni ukuvuga ngo Sheila aba noneho ahugiye mu gukora ya sabune ifite ya mpumuro Gavin yamubwiye ko yari parufe ya mama we. Sheila rero arayikora, aba ari gukora nyine sample birumvikana, maze akafata umwanzuro wo kuyishyira Gavin aho ababa kugira ngo ayihumurize yumve uko imeze. Sheila rero ajyayo maze yagera ku muryango agasanga wa mushuti wa Gavin ari ku muryango, ahita abwira Sheila ati Gavin rero ntabwo muri bubashe kuvugana kubera ko rwose arahuze cyane. Sheila atari ku bintu nari nje kumubwira birihutirwa, namuvugisha gato cyane maze ngahita nigendera. Baba batarareka yinjira rero Sheila agahita abona Gavin aho aba yicaye we ndetse na papa we, ahita yumva rero bari kuganira. Papa ari kubaza Gavin ati ariko ruriya ruganda rw'amasabune harabura iki kugira ngo dutangire imirimo yacu yo kurushyira hasi, kubera iki mutaratangira gusenya hariya hose, kuki ibi bintu uri kubitinza? Naho Gavin ati rwose mbirimo papa, ariko bigomba kugenda buhoro, ariko nanone ntabwo rwose nifuza ko twasenyera uriya mukobwa, ni umuhanga cyane, ibintu akora arabizi, ntabwo rwose mbona dukwiye kuzasenya uruganda rwe. Naho papa we ati ibyo nakubwiye narabikubwiye, ntabwo rero nteze kuzisubiraho, ndashaka ko ahubwo byihuta, icyakuzanye hano ntabwo ukizi, ntuzi ko ari ako kazi kakuzanye aha, kubera iki rero uri kubitinza? Sheila ahita yinjira yihuta ati kumbe burya nuko byari bimeze, burya Gavin yaje hano kugira ngo nyine yigetere ubundi muzahasenye muhakora ibintu mwishakiye. Ahita ahindukira na Gavin ati koko ni wowe wankora ibyo bintu, urabizi neza ukuntu biriya bintu ari bwo buzima bwanjye, urabizi ukuntu mbikunda, ntiwigeze ubimbwira ngo mbwire icyari kikuzanye, wigize nkaho rwose unzaniye ubufasha, nanjye nari ntangaye ukuntu rwose waba uri umuntu mwiza ku buryo wari uje kumfasha, naho wari ufite ikikugenza. Gavin ati oya rwose Sheila, icyo ni igitekerezo cya papa, ariko rwose ntabwo nari kuzagishyira mu bikorwa, reka ngusobanurire neza. Sheila ati uramenye utankoraho, waraje witwikira nyine urukundo nagukundaga maze ubiprofitiramo, none dore aho ibintu byanjye ubigejeje, urashaka kubisenya, uri umuntu mubi cyane, gusa ntabwo nari nzi ko ari uko uteye. Ahita yisohokera agahita agenda, maze aragenda ahita nyine aba yarazanye ka kandi karimo isabune agahita akarambika ku meza mbere y'uko asohoka. Gavin rero ahita agenda akagafata maze akakihumuriza, yumva neza neza nyine ari ya parufe ya mama we.
naho Sheila we agenda n'agahinda kenshi agahita ajya kubwira mama we na mushuti we ibyo yahuye nabyo, ati wa musore burya ntabwo yigeze agarurwa rwose, nuko yantekerezaga n'ibyo yambwiraga byose ngo arankunda, ntabwo ankunda. Papa we yaramwohereje ngo aze nyine yigatereye hano, ubundi ibi bintu byose bazabisenye bashyiremo ibyabo, nta rukundo rwose na rukeya yari amfitiye, yongeye kandi kuntenguha. Mama we rero ndetse na mushuti we nyine bamufasha kugira ngo yongere atuze, kuko baba babyumva ko atorohewe. Bose bati ntabwo twakekaga ko uriya musore ibyo bintu yabikora, ahubwo biradutunguye. Naho rero ku rundi ruhande Gavin ahita agenda ari kwihumuriza ya sabune, maze akagenda agahita ayihereza papa we. Papa we rero aba akiyumva acyumva nyine uyu muhumuro, maze agahita yambura Gavin agahita ayishyira ku mazuru, maze akayirekeraho agahumiriza umwanya munini, agakomeza akayihumuriza, arayihumuriza kuko akanga kuyikura ku mazuru. Ahita abwira Gavin ati ndongeye kandi nibutse impumuro ya mama wawe, nyuma y'imyaka myinshi ishize naranze kongera kumutekereza, ndetse rwose naranze kugaruka hano kubera ko ntifuzaga ikintu cyakongera kunyibutsa ibyabaye. Dore rwose ndongeye ndamwibutse, iyi mpumuro niyo yari impumuro ya mama wawe. Gavin ahita abwira papa we ati yego ndabizi rwose, iyi rero ni isabune uriya mukobwa yakoze, niyo yaranzaniye kugira ngo twumve nyine uko bimeze. Papa rero wa Gavin ahita agahinda kamwica, maze agahita abwira Gavin ati ntakubeshye, ndi kwicuza impamvu nanavuye hano, ese ntangira kuyicuza kubera yuko nahombye byinshi aho kugira ngo mbe narungutse. Gavin ati nanjye narahombye kubera ko nahombye urukundo rw'ubuzima bwanjye. Uriya mukobwa ureba ni urukundo rw'ubuzima bwanjye bwose, ndamukunda nubwo rwose mbibona ko nyine ubu ntazi icyo namusobanurira, ariko uriya ni umukunzi wanjye w'ubuzima bwanjye bwose. Papa we rero ahita afata ibiganza bya Gavin maze akamubwira ati ndakwinginze umbabarire muhungu wanjye, kubera yuko narikunze nirebyeho mwe sinabareba, kandi mu by'ukuri urabona ko ibyo nahombye nibyo byinshi ngerageza kwibagirwa ntabwo bishoboka. Mama wanyu sinamwibagiwe, kuko dore nkumva uyu muhumuro mpise nongera kumutekereza nkaho ari ejo kandi hashize imyaka 15 yose. Uyu papa rero wa Gavin ahita abwira Gavin ati umva nkubwire, nkumva uyu muhumuro w'iyi parufe ntabwo rwose nteze kuzasenyera uriya mukobwa, ahubwo ndifuza ko wafata amafaranga yanjye maze ukamufasha kugira ngo ibintu akora byose bitere imbere, ndetse rwose n'iyi sabune akazayikora maze akayishyira ku isoko, rwose ndifuza kubimufashamo. Gavin ahita abaza papa ati nibyo se koko uriteguye kumufasha? Papa ati cyane rwose, ntabwo nkimusenyeye. Gavin ahita abwira papa we ati ndifuza kumutungura bidatinze, ejo mu gitondo ndashaka kumukorera surprise. Papa ahita amubwira ati urambwira ibyo ukeneye byose maze rwose mbigufashemo. Bahita rero bashaka abakozi, maze Gavin akajya kurara hantu Sheila abacururiza, barara nyine bari kuhadekora, bari kuhahindura ukundi kuntu nyine bahagira heza, barahategura bakahadekora neza. Maze mu gitondo cya kare Sheila yaza ku kazi, araza agifungura urugi agahita asanga Gavin ahagaze mo imbere nyine y'urugi, haba hameze nk'ahafunze ariko Gavin ahagazemo, aba yambaye neza cyane. Maze Sheila akimukubita amaso ati wowe se kandi urakora iki hano? Gavin ahita atangira akabwira Sheila atumva rero umukunzi wanjye, naje hano rwose nibyo nkuko wabyumvise, papa wanjye nyine yarantumye, ariko njye naje atari cyo kinzanye, naje nzi yuko nje gufasha abantu ba hano kugira ngo nyine ibyo bakora bitera imbere, nyamara nkikukubita amaso wowe ahubwo ngasanga ni wowe nyine ngiye gufasha. Muri njyewe hahise hazamo ko ngomba kugufasha kugira ngo ibintu ukora bitere imbere, noneho nzasigare nigisha papa wanjye. Gusa igitangaje ni uko atari nanjye wabikoze. Sheila ati ushatse kuvuga iki? Gavin ati impumuro y'isabune yawe ubwayo
yivugiye maze ituma papa wanjye ahindura ibitekerezo ndetse rwose yiyemeje kugufasha noneho muri byose n'ibindi byose uzakenera kugira ngo ushyire nyine iyi sabune ku isoko. Sheila rero ahita amubwira ati ibyo uri kumbwira ni ukuri? Gavin ati cyane, ahita amufata akaboko akamwinjiza. Sheila ahita abona hateguye ibintu bitangaje, maze Sheila ati none se ibi bintu byose wabikoze ryari ko hari mu ijoro? Gavin ati nashatse abantu bamfasha. Sheila rero atangira kureba nyine ukuntu aha hantu acururiza haba hadekoye, agahita abona igifoto cye kinini cyane kimanitse ku gikuta. Arishima maze agahita abwira Gavin ati iriya foto se yo kandi wayikuye he? Gavin ati nariyaranje ndayishaka kubera yuko hatarimo ifoto yawe nyine ntawamenya ko ari wowe, abantu bose bagomba kuzajya babona wowe mbere yo kubona amasabune. Sheila rero ahita ahobera Gavin maze Gavin akamubwira ati ndagukunda cyane kandi nyine uri igice cy'ubuzima bwanjye nari narabuze, ahubwo se wakwemera kungira umugabo wuzuye? Ubwo ibyo byose abivuga yashyize ivi hasi maze akamubwira ati wakwemera ko rwose nkwambika impeta maze nkaba umugabo wuzuye guhera uyu munsi kubera ko igice cy'ubuzima bwanjye naba nkibonye? Sheila ati yego rwose ndabyemeye kuko nanjye ndagukunda cyane. Ba mama rero wa Sheila baba baje ku kazi nyine bazanye na Sheila ndetse na wa mushuti we n'abandi bantu uyu Gavin aba yatumiye, bose bahita binjira bakoma mu mashyi bati felicitation, urukundo ni rwogere. Naho rero Sheila na Gavin bahita bahoberana maze Sheila akishima agatangira kureba ikiganza cye kiba cyambaye impeta, ari nako yereka mama we ndetse akanereka na mushuti we. Papa rero wa Gavin ahita yinjira maze akababwira ati bana banjye ndabashyigikiye rwose, ibyo muzakenera byose nzababa hafi, ndetse na Gavin nta kibazo, niba ashaka no gukomeza gukorera ahangaha mwakomeza mugakorana nta kibazo, ubufasha bwanjye uko bwaba bungana kose murabufite. Sheila rero yongera kwishima maze akabwira Gavin ati warakoze kubw'ibyo wakoze byose. Naho Gavin nawe ati nawe warakoze kuba rwose waranyemereye kugaruka mu buzima bwawe. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment, ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.